agahinda n'ikiniga byari byose abaturage bikunje mu maboko nyuma y'igikorwa cyari kimaze gukorwa n'ubuyobozi bw'akagari ka Kibaza aho bari bamaze gusenya fondasiyo y'umuturage witwa Kanakuze Cecile wategetswe n'ubuyobozi bw'umudugudu mu gikorwa cy'umuganda rusange ko agomba kubakira inzira ye mu rwego rwo kwishakamo inzira y'ibisubizo ku mutekano uhamye ngo dore ko hari ibibati ibyatsi byinshi ngo none ubuyobozi bukaba bwabakomye mu nkokora abajura bahategeraga abantu hari ahantu hari byatsi hari bibati bagashikuza abamama amatelefoni none kandi kindi ubu hari imbere mwegeye imbere gakeya hari kiziba cy'amazi atemba aza hano uyu mukecuru igikorwa yarakoze hano yagomba kuzamuraho akamiri d'estomaka no kugira ngo iyi nzira ipavomwe mu rwego rwo gutangira ibitaka kuko ibitaka bya hano ntago apavoma ibitaka biri hano jeje ku mukingo byari ngombwa kugira ngo azamure akamiri d'estomaka metere imwe n'igice asigaye iyi nzira ikorwe nimara gukorwa kuko ni igikorwa cy'umudugudu ndetse ni igikorwa cya leta kinagaragara none bikaba ngombwa ko ahantu hasaniza ashaka gutunganya inzira abantu bazajya bacamo abantu bakaza baraya bagatesha agaciro ibyo yarari gukora kandi inzira ari ya buri muntu uwo ari we wese iki kiniga cy'abaturage ntago kigibwa kure na Kanakuze Cecile uvuga ko yategetswe n'ubuyobozi bw'umudugudu ubwo bari basoje igikorwa cy'umuganda kubaka iyi nzira ngo none ubuyobozi bw'akagari bugasa nkaho bumuciye amaboko ahangaha twari dufite igikorwa cyo gutunganya inzira nk'uko ubuyobozi bw'umudugudu babidusabye ubwo rero nari mfite urugo rw'ibibati ndeba gukoreraho inzira hadakoze neza ndavuga nti reka mbanze nkureho bino bintu dukora aka kantu ko gutega ubutaka natwe dukora inzira nk'abandi ni mu rwego twabikoragamo twarugira ngo dutege ubutaka noneho hejuru dushyireho ibyuma bituma dushyiraho kano kantu k'uruzitiro nk'abandi nk'urugo ruri aha haruguru rufite turiya tuntu bakata ubundi inzira igatunganywa ari amazi yose akajya ahita akagenda nicyo nari ngamije ibi kandi byongeye gushimangirwa n'umukuru w'uyu mudugudu Dominique Xavier Nzanana ahavuga ko nyuma y'umuganda utarigeze witabirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari icyemezo kigafatwa n'abaturage ndetse n'ubuyobozi bikanakorerwa raporo ibikozwe n'ubuyobozi bw'akagari babifata nk'aho ari ukubangamira abaturage ni ibikorwa ubundi twari twarasabye abaturage muraza kureba yenda no hirya aho harangije gukorwa twari dufite umugambi wo gukora inzira abaturage banyuramo ahangaha hari igihuru ndetse hari n'amabati abantu batambuka maze amabati akabatema hari n'abaturage bagiye bahamburirwa amatelefoni kubera hari hameze nabi ndetse n'amazi yahatembaga hanyuma mu muganda wakozwe ukwezi gusoza ukwezi kwa cumi na kumwe dusaba ko abaturage begereye izi nzira ziteza umutekano muke ko bagomba kuzikorera bafatanyije abaturage bo hepfo n'abo haruguru ni muri urwo rwego rero mu nzira twavuze harimo iyi ngiyi hakabamo n'izindi nzira ebyiri ziri ku ruhande rwo hirya dusaba abaturage rwose ko bagombye kuba birangije bitarenze ukwezi kwa cumi na kabiri hanyuma uyu muturage Cecile atugaragariza ko iwe bitapfa gukunda kubera ko hari ibitaka byahita byangiza tumubwira ko agomba kubaka agakuta katarenze santimetero 80 ariko ntagire ikindi kintu ashyiraho kuko ibindi byose byakorwa byasaba ko abisabira uburenganzira ni muri urwo rwego rero yari yatangiye gukora runo rukuta ariko ubuyobozi budukuriye butubwira ko ari amakosa yakozwe ahubwo rugomba gusenywa umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kibaza Bwana Matabaro avuga ko ari mu rwego rwo gukumira akajagari mbere y'uko ngo biza mu mujyi wa Kigali babonye ko nyine ibyo ari kubabwira ko ari akayira k'amazi atari ko ahubwo ari urukuta ari kuzamura kandi mu by'ukuri bitemewe bigomba gusabirwa uburenganzira mu rwego rwo rwo kurwanya akajagari no gukumira butaraza mu mujyi wa Kigali tugomba gukumira hakiri kare niho mu mugezi w'umusanga bikuweho tumworienta aho agomba kujya gusaba ibyangombwa uku kutavuga rumwe hagati y'ubuyobozi bw'akagari ndetse n'umudugudu ni kimwe mu byatumye tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Gasabo wungirije mudaheranwa Regis abanza kutubaza nimba turi aho ikibazo cyabereye
avugana n'umukuru w'uyu mudugudu amubwira icyatumye bafata iki cyemezo agira ati icyo mbaza yego ibintu byabereye mu nama yego uwo gitifu yarahari oya gitifu ntago yarahari tumukorera raporo tukohereza raporo aha bakoze raporo muvuga ko mushaka kumuhanda ukorwa ntago ari umuhanda ntago ari umuhanda nyakuwa eh ntago ari umuhanda ni nzira zihuza abaturage za nzira zitageramo umuhanda na ahantu hari ibihuru ihishagamo imbwa abaturage batambuka nijoro bakabamburiramo amatelefoni gitifu yababujije avuga ngo iki gitifu yavuze ngo ibintu bagombaga kubisaba noneho turamwegera turamvugira dutari ko executive avuga ni ikintu cyo barimo gukora ni iki nakoze kamiri dosenema kari gafite santimetero nka 60 gutyo hakamiri dosenema kugira ngo bashobore gukora umuhanda hasi urakoze cyane gukora hasi nagatangira ubutaka kuko n'ahantu hasa n'ahanamye gatoya wawuru mukuru w'umudugudu yego nyuma yo gutegera umukuru w'umudugudu amatwi umuyobozi wungirije w'akarere ka Gasabo mudaheranwa Regisi dore icyemezo yahise afata giteye gityo reka nguhe uburenganzira wowe mukuru w'umudugudu yego niba mwarabyanze yo mu nama y'umuganda yego igirengere mu bikore yego nidusanga se ariko byagenze bazabisenya bizabigeze papi urimo uranyumva ndakumva neza dedeya nabyishingiraho umukuru w'umudugudu n'ibinyuranya nabyo umukuru w'umudugudu azabyirengere na nyirabyo byirengere kandi papu zagarukiye zibitangaza n'umwanzuro washimishije abaturage bari bakonyereye amashyi suku yazamura akanyamuneza akabakose Kanakuze Cecile nubwo avuga ko ubushobozi ari buke yahise atangiza igikorwa cyo gukomeza kubaka iyi fondasiyo ye anashimira ubuyobozi icyemezo nkakiriye neza bitewe n'uko umukuru w'umudugudu wacu yari yampaye ubwo burenganzira bwo gukora iyi nzira kimwe n'abaturage bose mu muganda none ndabashimiye kuba mwemeye ko dukomeza icyo gikorwa natwe tugakora isuku nk'abandi baturage BTN TV mu murenge wa Kakiru wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi ndibwira ko ubuyobozi buzaduha ubutabera kuko aha ntabwo ari ikibazo kigoye kumva ahubwo ari ibintu by'amahugundi ndanini isigaye areza niburanisha ryatangiye ku isaha 4 kuri uyu wa gatatu tariki 7 z'ukwa 12 2022 aho urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwumvisha abatangabuhamya ku rubanza abo mu muryango wa Ngiriyo Nsanga Jean Baptiste uzwi nka Ruhashya baregamo Musengamana Protogene nyuma yo kumusigira imitungo bakajya gushakisha ubundi buzima mu mahanga nyuma Musengamana Protogene yabo butaka yasigiwe ndetse n'inzu yasizwemo nabo mu muryango wa Jean Baptiste bakayikubira amasambu bakagurisha bagatuzamo abandi baturage ibyo tumye abo mu muryango wa Ngiriwo Nsanga Jean Baptiste uzwi nka Ruhashya bahitamo kugana ubuyobozi inzego zibanze ntago zahwemye kwandikira Musengamana Protogene bamusaba kuva muri uyu mutungo wabo mu muryango wa Ruhashya nyamara Musengamana ngagasa nk'uvuniye ibiti mu matwi kugeza ubwo icyari komine Kanombe cyari kiyobowe na Karinama Ryo Theogene nabo bakoze umwanzuro basaba Musengamana Protogene kuva muri uyu mutungo wabo mu muryango wa Ruhashya Jean Baptiste ibi ngibi bakabitera utwatsi bikaba ngombwa ko hiyambazwa ubutabera kuri uyu wa gatatu nibwo urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwumvisha abatangabuhamya nyuma y'imanza zabanjirije urwa none aho Musengamana Protogene yagaragazaga ko icyo yakoze mu isambu yo kwa Ruhashya ari ibibanza bibiri yagurishije nabwo agasanura ngo inzu yari yarasigiwe nabo muri uyu muryango kubw'ibyo agasaba ko mbere y'uko yakabaye atanga iyi nzu arimo y'ubwayo yakabanje gusubizwa asaga miliyoni 50 yayikoreshejeho mu myaka 28 itambutse ubwo urukiko rwumvaga abatangabuhamya bamwe muba mu muryango wa Jean Baptiste bari bitabiriye iburanisha rya none harimo na Mukamana Anne Marie uhagarariye abo muri uyu muryango niburanisha bitabiriye ku nshuro yabo ya mbere bitewe n'uko akazi bakora mu bihugu byo hanze katari kaboroheye mu batangabuhamya batatu bumvishwe n'urukiko bose bahamije ko
ibijyanye n'isaranganya ryakozwe na karere ka Kicukiro ntaryigeze ribaho nkuko byanashimangiwe n'uwari umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ubwo Musengamana Protogene yafataga imitungo akagenda yigurisha uruhongohongo. Nitwa Mukankusi Judite, nahoze ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Rwimbogo. Niho umutungo uherereye? Yego. Twabonye hamagara y'urukiko dusaba ko twazaza kwitaba urukiko nk'umunyamabanga nshingwabikorwa uyoboye akagari ku nyandiko komite y'ubutaka yanditse igaragaza ko umutungo wa Ngironsanga utigeze usaranganwa mu mitungo bavugaga ko yasaranganyijwe dushingiye ku nyandiko nyakuwa Kanama Dio yari yarakoze kera kugira ngo aheshe imitungo ya Ngironsanga ihesha abana be. Niyo mpamvu twatumije iri ya komite y'ubutaka kuko byabaye kera mu gihe Kanama yarakiyobora. Niyo mpamvu twatumije iri ya komite kugira ngo tumenye amakuru niba harabayeho koko isaranganya kuko bari baravuze ko hasaranganyijwe ariko muri ubwo butaka nta saranganya ryabayemo. Mukamana Anne Marie nk'umukuru w'umuryango kuri mikoro za BTN TV yabanje adutangariza imavu n'amavuko y'ukuntu Musengamana Protogene yageze muri iyi mitungo. Musengamana ni umwana wa mukuru wa mama, yarasanzwe aba mu rugo mbere hose n'abandi bavandimwe baza bakadusura bakahaba tukabana nk'abavandimwe. Noneho twebwe tugiye kujya mu mahanga tuhamusigira nk'umuvandimwe nk'uko twadusanzwe tuhamusigira. Tumubwira ko nyine nk'uko twasangiraga turi abavandimwe azaguma mu rugo akajya abikoresha nk'umuvandimwe wacu. Nyuma y'igihe gitoya ariko amaze kugeramo yumvise ko twagiye ahita bihindura ibye. Aha kandi yaboneyeho gushimira ubutabera bw'u Rwanda ngo nubwo imanza zatinzwa ngarika amaherezo yo mu nzu ari mu mbere. No gukomeza gutegereza ubutabera natwe tukahagira iwacu tukaba iwacu. Ubutabera tumaze kubuhabwa, twizera ko twatangiye kubuhabwa kuko nubwo imyaka ishize ari myinshi nta gihe twigize duhagarara gutakambira ubuyobozi butandukanye ngo badusubize iwacu kuko ari yamaze kuhiyandikishaho. Rero twiteguye kugaruka iwacu kongera kuhateza imbere nk'undi munyarwanda wese uteza imbere iwabo. Imyaka yabaye myinshi ariko ntabwo twize duhagarara. Iyo urebye amabaruwa dufite twatangiye muri 1999 2003 abayobozi bamukuramo, mbese ni ibintu bigenda buhoro buhoro ariko twizera ko bizagira iherezo. Yego, imyaka ni myinshi ariko twizera ko bizagira iherezo ryiza kandi kuko ntabwo umuntu acumbikirwa ngo hanyuma ngo agurishe ikintu cyawe ngo avuge ngo yagisizeho ngo akandi gaciro ngo hanyuma ngo ahabwe igihembo cyo kuba yasubizwa nk'aho hari izo nshingano yari afite. Ntago ntekereza ko iyo nzu ibyo avuga yikozeho yaba yarabikozeho mbere ya 2003 aribwo umuyobozi wari ubishinzwe yari yamukuyemo ntiyabikora. Rero njye ntekereza ko kwinangira asuzugura ubuyobozi bwagombye kutuyobora twese ibyo byose Protogene n'umunyarwanda nk'abundi. Noneho hiryo ko umunyarwanda ni umuvandimwe wanjye cyangwa aho zari umuvandimwe wanjye nabyo bijya bingora kubivuga ariko njye ndibwira ko ubuyobozi buzaduha ubutabera kuko aha ntabwo ari ikibazo kigoye kumva ahubwo ari ibintu by'amahugundi ndanini bisigaye areza. Yaba Musengamana Protogene ndetse n'abamwunganira mu mategeko baruciye bararumira birinda kugira icyo batangariza itangazamakuru nk'uko bimenyerewe no mu zindi manza zabanzirije urwano. Urukiko rwanzuye ko ruzakomeza rwumva batangabuhamya muri uru rubanza tariki 2 z'ukwa kabiri 2023 aho hazumbwa ubuhamya bwa Kalinama Ryo Theogene wayoboraga komine Kanombe ari nawe watanze icyemezo gisohora Protogene muri iyi mitungo nyamara kinangira. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi.